Komera cyane, Devo. Yego, ndabumva. Wari ukomeye se? Uravugana na Mupenzi mwiganye. Sha, nta Mupenzi twiganye nzi pe. Ariko se ntabwo unyibuka, man? Umva, naba nkubeshye. Twasoje 2017 nyine, ntabwo unyibuka? Aha, ko numva nakumenyera. Man, okay, niba utanyibuka nangize nkubwire nyine. Ibi bintu niyemeje bizavamo ra. Mbanze nkubite igudu rimwe ry'amazi, ndebe ukuntu ngiye kubigenza kugira ngo bizashoboke neza. Mbom, twiganye n'abanyeshuri muri segonderi 35. Channel yanjye iriho sub 40, gushyiraho 35, ubwo ni 70 na 70 na ngiye kuzibona mu masegonda 5. Ubu ngiye guhera ku wa mbere mpamagara. Ndabizi abantu twiganye ni amaniga. Uyu mushinga nawize neza, hanyuma ningera no muri kaminuza nzakomeza kuwuprotokora gutya. Bivuze ko abantu twiganye nibo baza bampisamo tu, barajya bampisamo. Kaze mpamagare buri wese mubwira akora subscribe. Reka mpere kuri Karoli, inshuti yanjye ngo rutiganye, ndebe ko hari icyo yamfasha tu. Karoli ndamwizera cyane. Kubita igudu ry'amazi kabisa. Karoli, Karoli, komera cyane Karoli we. Yego ye. Wari amahoro se, mwana? Man, ntari bitu kabisa. Man, ntuzi ko dukuneye cyane se? Ewana, ibyo ni urucabana tu. Nagize ngo nkubwire, ubu ngubu tuvugana gutya, man, nakoze agachannel kandi namaze kubona ko mu bantu bataramfollowinga nawe urimo. Man, ibyo sinabishobora tu. Oya, ni ukumfollowinga, man, ni ukumfollowinga. Sha, sinzi niba byakoroha mu by'ukuri, simbizi, man, oya. Sub se si ugukanda gusa? Ubwo nyine nagira ngo nawe ujye kuri liste y'abamfollowinze tu nyine, man, uyikurikirane neza tu. Ni Mwarimu Wacu, cyangwa ukandikamo Wacu TV kuri YouTube. Ariko man, uzi ko uri umusazi? Ibyo wiyemeje uzabivamo? Sha, uzi ko wagira ngo sinzi uko wabaye. Karori we, ntunyumvira, man, aba umuntu w'inshuti yanjye koko. Nanone mu by'ukuri bikomeje kugorana tu. Reka mwihorere nigendere mu nshuti zanjye twiganye. Abanyeshuri twiganye ndabizi aba ari abaniga cyane, ibintu babikora neza cyane ruzungu. Katurebe, Devote, Devote, komera cyane, Devo. Yego, ndabumva. Wari ukomeye se? Uravugana na Mupenzi mwiganye. Sha, nta Mupenzi twiganye nzi pe. Ariko se ntabwo unyibuka, man? Umva, naba nkubeshye. Twasoje 2017 nyine, ntabwo unyibuka? Aha, ko numva nakumenyera. Man, okay, niba utanyibuka nangize nkubwire nyine, nakoze aka YouTube channel, nayo ngo nyine nk'abantu twiganye tu mu mbakinge nyine, ugende ujyeyo umfollowing tu, ukore subscribe. Umva, abatekamutwe twarabamenye mwana, njye ntabwo ibyo nabikoreramo. Nta by'abakobwa. Siko abantu bagenda bagahinduka neza neza, ukagira ngo nta naho mwahuriye kandi mwari muziranye. Ari nawe nakopezaga sha ikimenyimenyi. Amwihorere, niwe witwa Niyibizi, Niyibizi Gisa. Komera cyane, Gisa. Mukomere, mukomere. Ah, iyi man. Ni Mupenzi mwiganye tu. Iyi uranyibutse se? Ya, ni uwo nguwo kabisa. Hanyuma se uracyasisa? Ewana, ndacyasisa cyane, umva kabisa, ahubwo waratanzwe. Sha, ndumva ntari bitu. Nari ngize ngo nk'umuntu nyine twiganye bamaniga nyine kabisa tu, mugende kuri YouTube yanjye nyine mu mbakinge, ni Mwarimu Wacu cyangwa Wacu TV, hanyuma ukama subscribe. Uyu mwanya si uwawe umutekamutwe, bro. Cyangwa ntabwo ari ubutekamutwe, ntabwo ari ubutekamutwe. Sha, ndumva ahubwo byaragucanze tu. Ako se man, unzi gute nk'umutekamutwe man? Ibyo nkubwira si ukuri? Sha, ibyo nanabikora, ariko phone yanjye ntabwo ifite storage ihagije. Byihoreye nyine, nta kundi. Zuba ko munarimviriyeho ra, ibintu wabivamo. Uwa mbere ngo wapi, uwa kabiri ngo wapi, uwa gatatu ngo wapi. Imihanda ko ikomeje kugorana, reka ndebe uwa nyuma nibura we yakemera. Yakemera tu. Nambaje yari umutaramu. Numve ndabanza mutere injuga, ndamubwira ko yakunda gusetsa cyane tu, mpite mwemeza ahita abikora ruzungu. Nambaje. Komera cyane, Nambaje. Salama wowe. Eh, yari amahoro se mwana? Ese uri cyasetsa nka mbere se? Sha, sinigeze nsetsa mu buzima bwawe. Hajya wahoraga ubabaye cyane. Niga aho ndarengana tu. Eh, nari nibeshye gato, wihangana. Nyine nagiraga ngo Ni Mupenzi se? Ni Mupenzi muvugana. Mwiganye nyine, twiganye hajya, twiganye mu 2017. Nagiraga ngo niba bitakugoye ugende kuri YouTube no kuri Facebook no kuri TikTok no kuri Instagram. Ah, ibyo byose. Eh, mvuge kimwe. Eh, genda kuri YouTube wandikemo Mwarimu Wacu, ukore subscribe bitakuvunnye tu. Ewana, waba untayemo akantu. Sha, nta madata menshi ngira tu, cyane ko twanabamenye. Mwaratumenye se? Hari isambu ya nyoko najyanye.